sinzi umugabo ejo twaganiraga ariko umbwira ngo abanyarwanda nibareke kurira ingoma iyo uri ingoma urahanuka. Sinzi niba wenda abanyarwanda bankurikiye wa mugani abari bunyumve muri yangirini baravuga bati ndi gukangurira abantu gukunda FPR. Ntago ndi kwakangura kuyikunda. Wayikunda utayikunda nturi bubiyibuze kwitwa FPR. Njye yo ngiye kureba amateka y'u Rwanda, nta mateka u Rwanda rugira nk'abaturage. No. Tugira amateka ya politiki. Y'ubutegetsi. Uko bwagiye busimbura n'iyo. Uzumva abantu bose iyo bari kuvuga ngo kuva ngo ku ngoma y'abakoloni ngo kugera ku ngoma ya cyami ngo kaza ngo muri 79, 94, ibyo se bihuriye n'umuturage utarunabizi. Urimo uravuga amateka ya politiki, ntabwo uri kuvuga amateka y'uburyo imibanire y'abanyarwanda. Nongeye kubasuhuza mwese mukurikiye ukwezi TV muri hirya no hino mu Rwanda, mu bice by'ibihugu bitandukanye, cyangwa se n'abari mu Rwanda rw'iyo ndavuga bari muri diaspora mu bihugu bitandukanye, mu migabane itandukanye. Mukurikiye ukwezi TV kandi mukunda ibiganiro byacu. Uyu munsi yariyongewe na Primo TV kuko ni ikiganiro duhuje na Primo TV. Uyu nguyu ni Jean de Dieu Kalinijabo. Twakoranye ibiganiro mu bihe byatambutse. Ngira ngo ikiganiro cya mbere wakoze kuri ukwezi TV ntiyaruvuye kuri TV One. Reka wenda badukurikiye icyo gihe banamenye ngo kiriya gihe twavugana kuvuye kuri TV One tubwire uko wahavuye ndetse nuko byifashe uyu munsi. Ni irihe tandukaniro rya Kalinijabo kuri TV One na Kalinijabo wa Primo TV? Murakoze cyane abakurikiye ukwezi TV n'abakurikiye Primo TV ndetse nawe Theo. Itandukaniro ni uko cyagiye narakoreshwaga ubu ndikorera. Niryo tandukaniro rya mbere. Itandukaniro rya kabiri ni uko iyo ukoreshwa urapangirwa, iyo wikorera uripangira. Gusa nanone indi tandukaniro ni uko muba mukora nk'ikipe ngari, hanyuma iyo ugitangira wenda Primo TV akaba ari wenda uba ukirimo ushakashaka ureba ute se abankurikiye barashaka iki. Mu gihe iyo ugeze nko kuri TV One usanga ari igitangazamakuru cyamaze gufata umurongo kizi ibyo gishaka, ariko aho bigeze ubu ngubu kuri Primo TV natwe tuzi icyo abadukurikira bashaka, tuzi ni iki dukwiye guha abadukurikiye. Niryo tandukaniro iyo urebye. Ntabwo ndi bukubwire kunyereka imibare iri kuri konti yawe ko konti yawe ihagaze. Ariko mu bijyanye n'ubukungu hari itandukaniro? Mu bijyanye n'ubukungu nabwo rirahari, uretse ko ntabwo ari ukugereranya bitangazamakuru, ni ukugereranya Kalinijabo na Kalinijabo wa TV One. Riratandukanye, rirahari, nubwo wa mugani mu mibare sindi bujye mu mibare, ariko itandukaniro ryo rirahari kuko iyo wikorera umenya effort ushyira mu byo ushyiramo, ariko iyo ukoreshwa ukorera kuri effort ya boss icyo agushakaho. Ubu niba nanjye ni gutekereza ngo ese ejo ni ubungubu tumaze kuba ikipe y'abantu bane, ejo twaba batandatu cyangwa umunani. Nibyo yego biba bitandukanye. Hari icyo ujya utekereza hari ukuntu umuntu avuga ngo nkurikije uko ndi kuyikorera mbere nakorera kuri TV One, ukavuga uti wenda kuki natinze wenda bitewe n'uko sitasiyo yibona, ujya ubitekerezaho? Aya ntabwo njya mbitekereza kuko inkoni ihera igihe. Yego igihe cyari kigeze, kirya gihe cyari kitaragera, ariko ubu ngubu nyine iyo igihe kigeze umuntu ava ku rwego rumwe akajya ku rundi. Ni ibisanzwe, wari umwarimu ahinduka umwami, wari umwami agahinduka umwarimu, igihe nyine kigenda gihinduranya ibintu. Mu magambo make kugira ngo yotsije TV kuko ntabwo ariyo nsanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu uyu munsi. Kalinijabo uyu munsi yishimira kuba ari kuri Primo TV, yavuye kuri TV One arabyishimira, ajya avuga ngo nshima Imana ko wangeje ku intambwe. No, ntavuga navuga ngo ndabyishimira kuko cyari igihe. Umuntu uvuga ngo arabyishimira ni uko aho yari arahita habi, ahari akaba ari heza. Kuri TV One ntabwo ari habi, hatagira n'umuntu nkurikiye wumva ko niba ari gukora kuri TV One ari habi. Oya, ntabwo ari habi, ni uko ahubwo igihe cye cyo kuba hari ari icyo. Igihe nikigera azajya wenda no ku kwezi TV cyangwa agiye no kuri TV yindi, ariko igihe ni icyo. Inzozi zo kuvuga wenda ngo wazasubirayo, hari igihe batubwira ngo ubuzima ni sako, ujye uzigira? TV One ni igitangazamakuru cyiza,
abakozi bahakora na abakozi beza ariko nyine iyo wageze ku rwego rwo gutangira gutekereza gukoresha abandi biba bigoye gusubira mu rwego rw'abakozi iyo atangiye kwikorera wawicishije inzara abantu wemereye akazi yego nabyo wenda reka mbyemere gutyo ariko iyo wageze ku rwego rwo kuba ngo ngiye kwikorera ubutangiye gutekereza ngo ngiye kwagura nanjye business yanjye cyangwa ibyo ngiyemo kugira ngo nzagere ku rwego rwo gukoresha abandi rero izo nzozi zo gutekereza gusubira inyuma ziba ari inzozi zitari nziza nta nubwo ari byiza kubitekereza bamaze kugera mu rwego rwo kwikorera ari nacyo mbwira n'abandi wenda bataratera intambwe yo kwikorera igihe wayiteye uzaharane ko itazasubira inyuma ureba imbere gusa ukureba imbere ni kugenda ugira n'abandi bagushamikiyeho nkuko wenda na boss wa TV1 nawe imbere yashobora kuba yarakoreraga abandi abantu benshi barabizi ko yakoreraga abandi ariko ahageze bura ntago wamubwira ngo asubire aho yakoraga nawe nabwo ndi kwigereranya nawe mu bijyanye n'ubukungu n'uburyo akoramo ariko nawe ntekereza ko umuhaye ikiganiro nk'iki ngiki atakubwira ko afite inzozi zo gusubira aho yahoze so akaruka arakanyuzemo nagira ngo tuganire abantu bibuka ko wahoze kuri TV1 ntabwo bitandukanye cyane n'isaganyamatsiko tuganira kugira ngo turagana no muri ku bijyanye n'inzira y'itangazamakuru cyane cyane tureba ku kuri Kalinijabo wa Primo TV urugendo nabwo ntabwo ari rushya rumaze kumenyerwa buriya Primo TV njyamba n'abakurikirira Primo TV ni benshi kuba wayitangira n'ubu ngubu uko ukora hari ikintu gihari ku nkuru cyane cyane zireba ingingo za politiki ari nacyo hari nawo murongo navuga ngo Primo TV nkuru ikunda kwibandaho nshaka ko tuganira ku ngingo ivuga ngo ese umunyamakuru umurongo umunyamakuru yihaye kwakira ibitekerezo abanyamakuru twakira ibitekerezo ibintu ugiye kuvuga hano uyu munsi ntabwo bigomba kunyitirirwa ni wowe ngiye kukubaza insubize ariko ikibazo cy'uko ugiye kubaza abantu batanga icyo nakita mu cyongereza political views uko umuntu abona ibintu mu bya politiki yego iyo haje abantu bahagaze cyangwa se bashyigikiye bavuga ibyiza leta y'u Rwanda yagezeho birahari ntabwo bishobora kubura byanze bikunze barakubwira ngo ngo wamubonye ngo uriya sigakoreshwa na FPR ngo arabamuhaye n'amafaranga ejo ba bantu the same people waramukoze inkuru ivugaragaza ntabwo ari nabo nawe bigaragaza iyo umuntu wahaye umwanya akagaragaza ko ibi n'ibi n'ibi leta ikora itabikora neza nabyo nibyo ari byidakora neza kuko si n'umwihariko wa leta imwe buri leta yose ibaho ntabwo iri perfect hari ibyikora nayo mpamvu iyo yavuze gutera imbere ni ukuvuga ko hari urwego buvaho ujya ku rundi bakatavuga ngo uriya hari urundi ruhande rutari kwita ko wabaye ikigarasha urwanya leta kubera ko wahaye umwanya umuntu utanga ibitekerezo binenga ibitagenda mu butegetsi ariko ba bandi bajyaga bakubwira ngo ukoreshwa na leta bahita bakugarukira ugasanga duhora mu iyo sako nshaka ko iki kintu tukiganiraho ukaduha view yawe na experience yawe ese wowe bijya bikubaho akoze cyane Theo ni ikintu kiri mu Banyarwanda cyane cyane abakurikirana ibijyanye na politike hari ubuhezanguni kuri izo mpande zombi hari ubuhezanguni mu bya politike ku bijyanye n'abantu bakurikira politike y'u Rwanda yaba bari imbere mu gihugu n'abari hanze y'igihugu hari Abanyarwanda bari hanze y'igihugu bafashe umwanzuro w'uko nta cyiza u Rwanda ruzakora nta n'icyiza u Rwanda ruzageraho ku buryo nubwo wavuga ngo abaturage ijana ku ijana barivuriza ubuntu barigira ubuntu bakumva ibyo bintu ari ukubeshya bakavuga batahubwo iriya leta yarabamaze hari n'abanyarwanda bari imbere mu gihugu bameze batyo hakaba n'abanyarwanda bari hanze y'igihugu bafite ibitekerezo byiza ku gihugu cyabo bavuga bati ariko icyo tudashaka nuko ibintu bikomeza kwitirirwa igihugu cyose niba ari umupolisi wakoze ikosa nibyitirirwa umupolisi bye kwitirirwa polisi hari abanyarwanda bameze batyo niba ari igihugu cyageze ku iterambere nibyitirirwa twese bye kwitirirwa leta cyabye kwitirirwa ministeri cyangwa umuntu runaka hakaba n'abandi banyarwanda noneho bavuga bati ikintu cyose gikozwe mu Rwanda kibe cyiza turakidefanda ni mpande eshatu hari abafite balance analysis cyangwa badafite aho babogamiye
bafata ku ruhande rw'ikibi bakakinenga, bafata ku ruhande rw'ikiza bakagishima, ariko byaba no hagati na hagati bakavuga bati turebe icyakorwa. Abo rero nibo beza kuri njyewe, kuko ntabwo mbere yo kuba urwanya leta, mbere yo kuba ushyigikiye leta, twese turi abanyarwanda. Icyo nicyo kintu abantu bo mu Rwanda baba bashyigikiye leta, baba bayirwanya bakwiye kumva. N'ubundi ntuzajya muri Canada cyangwa ujye muri Amerika cyangwa mu Bwongereza cyangwa mu Buholandi ngo nibakubaza ngo uvuka he cyangwa so afite inkomoko cyuvuge muri Canada, kandi uri umunyarwanda uzavuga Canada yihese, uzavuga u Rwanda. N'ubundi aho rero niho abantu bakwiye guhuriza hagati na hagati. Naho ibyo by'ubuheza ngo nibyo kumva ngo ubwo Kalinijabo yagaragaje ko leta y'u Rwanda yasenyeye imirimo ejo bundi nibyo nabonye byari bigezweho, bakavuga ngo ni leta mbi, utabanje no kureba yamusenyeye kubera ihe mpamvu byari bikwiye, ese bitwaye icyo umuryango wa mirimo, ese byunguye iki leta, ese bihaye isura ki igihugu. Abantu bakwiye kujya baba, ni nacyo kibazo tugira abakurikira imbuga nkoranyambaga babaheza nguni, baba babi cyane. Kuko iyo bamaze kuba umuheza nguni nta yindi critical analysis ugira cyangwa kwibaza nk'utwo tubazo dukeya cyangwa dutoya nayo nibajije. Utwo nubazo dutoya kuko hari abajyamo in deep bakavuga bati byatangiye bite, byari bikwiriye. Ubundi ko bavuga ngo kwa mirimo ni mu gishanga, hari abandi bo mu gishanga basenyewe, ese bo bareactinze bate? Niba barareactinze cyangwa baragaragaje amarangamutima nk'ayo kwa mirimo, biratandukanira he na mirimo? Nuko ari umuntu wenda uri populaire uzwi, ariko hari abandi bagiye basenyerwa wenda batavuze cyangwa se bavuze ariko ijwi ryabo ntiryumvikane. N'urugero abantu ntibumve ko nafashe kese nuko ariyo mperuka kubona mu minsi ishize. So rero ibyo ngibyo nibyo hari n'ibintu twita media literacy, kuba abantu bafite nosiyo cyangwa ubumenyi ku bijyanye n'ibinyuzwa mu bitangazamakuru. Ubona iyo umuntu ahejeje inguni kuri njye mpita mbona ko nta bumenyi buhagije afite ku mikorere y'itangazamakuru no ku mikorere y'umunyamakuru. Kuko umunyamakuru ntagomba kuba umunyamakuru ushyigikiye leta, nta nubwo agomba kuba umunyamakuru urwanya leta, ariko nta nubwo agomba kuba umunyamakuru ushyigikiye ibyiza bya leta cyangwa ibibi bya leta. Agomba kuba umunyamakuru ushobora guhagarara akavuga ngo ibi ngibi leta iri gukora ni byiza tubishime, nubwo bitari mu nshingano zacu, ariko mbere ko umunyamakuru umunyarwanda ibi ngibi leta iri gukora ni bibi tubinenga, ariko mu buhe buryo? Kuko sinzi umugabo ejo twaganiraga ari kumbwira ngo abanyarwanda nibareke kurira ingoma, iyo uri ingoma urahanuka. Sinzi niba wenda abanyarwanda bankurikiye wa mugani abari bunyumve muri yangirini baravuga bati ndi gukangurira abantu gukunda FPR. Ntabwo ndi kwakangura kuyikunda, wayikunda utayikunda nturi buyibuze kwitwa FPR. Wayanga wayo bakuta nyine nta kiri buyihindureho, sibyo? So rero icyo nabwira navuga kuri iyo ngingo warumbajijeho nuko extremisme mu Rwanda ubuheza nguni mu Rwanda bunaturuka ku mateka y'igihugu cyacu. Na amateka atavugwaho rumwe y'ubwayo, abaturage iyo batumva kimwe amateka batanumva kimwe umuco w'igihugu, biroroshye ko batanumva kimwe buri ngingo yose izamutse mu gihugu. Ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse 8 n'ibice bingana ta barabeshye, abandi bati vana izo mpande zombi zizahoraho mu gihe cyose tutaragira ubumenyi ku mikorere y'itangazamakuru, no mu gihe cyose tutaragira uruhande rwo gusesengura ibyiza n'ibibi by'igihugu, ariko kandi tunashakira hamwe icyakorwa kugira ngo ibyo bibi bigabanuke ahubwo duteze imbere ibyiza. Iyo tuvuze ubuheza nguni byumvikana ko ari ku mpande zombi nk'uko wabisobanuye, hari abavuga bati leta, kuko nk'uko nabivuze njyaho mpagaze aha ndavuga nkanjye nka Tewo, yego, nemera yuko leta hari ibintu byiza ikora n'ibintu bibikora, ariko nihubwira ko ibyiza ikora ari byo byinshi uhita unjajinga, kuko uretse kuba u Rwanda mu myaka mfite ntabwo ari mikeya, nzi n'amateka no mu myaka mike yishize urabizi nk'abagrenade, ntabwo duheruka kwimva mu Rwanda mu bice bitandukanye, yego, ntekereza ko atari ibintu byikora. Kuva amagrenade yaturika wenda hari abakiri bato kuri njye batabizi, ahantu hajyaga haba nk'iturika ry'amagrenade
ubu buri mugoroba usanga abasirikare n'abapolisi bahari n'ibyo bicano hose umuntu uzi icyo gihe uburyo umuntu yabaga ari ahantu hahura n'abantu benshi akaba yikanga ko yahura n'ikibazo cy'umutekano nubishima ntaza turavuga ngo tebo ngo eh kuri mungu urimo nguracinya inkoro ngo kuri FPR ariko nanone ninda n'umukamvuze ntariko rero ntabwo byumvikana ukuntu abantu bakangondo basenyewe harimo abo bagiranye amasezerano n'umujyi wa Kigali ntiyubahirizwe natvangwa ngo nawe ngo yabaye Kigali ashangwa rimara so kuhita undebera muri angle y'icyo navuze kibi cyangwa cyiza ukatufa ushyira uheze nguni ngo ngo buri ari harahangara ntabwo bikwiriye ariko njaho kubaza n'ikimo abantu baheze nguni abo ngabo nabashyikira ubutegetsi ndetse nabo twita opposition mu bihugu duturanye no mu bihugu byinshi ku isi ubona opposition itanga ibitekerezo ifasha abatishoboye ikora ibikorwa bindi bifatika kuki twebwe dufite opposition abaheza nguni ku mpande zombi ibikorwa bagaragaza ari gutukana kuri social media biterwa n'iki kuki tutabona abantu bavuga ngo twebwe biri bine FPR ikora sinabyiza twebwe dore twakoze ibintu ibi n'ibi sibyo kuki bombi usanga ku mbuga nkoranyambaga ari ugushinjanya kutukana tewe nyine bifitanye isano n'aya mateka nari ngiye gukotinga indirimbo imwe y'umuhanzi wo mu Rwanda ariko reka ne kwirwa nyikotinga kubera ko ntabwo ari ngombwa akakanya ariko iyo usesenguye neza mu Rwanda ntabwo ndi buvuge ko nta opposition dufite ahubwo opposition dufite niyo twari dukwiye kugira bitewe n'amateka y'igihugu umuntu arazamuka muri opposition akavuga ati ubwoko bunubu bwaradukandamije kuko niyo mateka 59 bavuga bati wowe kayibandura yobora ushingiye wenda ku bwoko cyangwa kwironda karere undakaza mukura havuga ngo nawe ntabwo nshaka kuyobora ushingiye kwironda karere nawe akaba ari byo akora cyangwa agakora ironda bwoko undakaza nyine ni ibyo ngibyo tubamo mu Rwanda ariko tukiyibagiza ko ibyo byose byo kwironda no kugera gute ntabwo ari umushinga wacu ntabwo ibyo kuko uzambwira ko uvuye mu karere ka Kamonyi nge mvuye mu karere wenda ka Nyamagabe tudahuriye ku bunyarwanda kuva amaraso y'umweru nkava y'umutuku tudahuriye ku bunyarwanda ko uva y'umuhondo reka tureke ibyo by'amaraso iyo ugiye kureba mu bihugu nka Tanzania usanga ubwoko umuntu ubwoko bwe muhuruka bumenya ukatumenya ngo aba n'abavuga ururimi ukaba nta nicyo bitwaye yego nicyo cyo kukubwira nka Tanzania hari amoko menshi ariko umuntu umwe w'ubwoko bunubu murahuruka mumenya imyitwarire umuco uvuga akisa yego nini aha namugira imyambarire usanga mubamba bipfumuye amatwa abandi bakoze ibintu bigaragaza ku mubiri ku buryo uhuruka bimenya ariko ntabwo bibateranye kubera ko baticanye kuki twebwe twebwe ariko si ngo kwicana kuki tutigira ku mateka nyuma yo kwicana ni cyo abantu bamwe bakunda kuvuga igihugu cyabayemo genocide cyangwa ubwicanyi nk'ubwabaye mu Rwanda genocide yakorewe abatutsi biba ari ibintu bisaba kubanza abantu bagasubira inyuma bakicara bagasesengura bati yego byarabaye hanyuma bigende bite twebwe ntabwo turagira uwo mwanya hanyuma karinija ikintu nahamya neza yukurikiye mu mateka y'ibihugu byinshi byabayemo genocide na n'ubu ngubu navuga ngo ruracyageretse ntabwo barabasha kwiyunga mu Rwanda byageze aho abakoze jenoside turabizi bagiye bahana inka n'abayikorewe urumva tuzi ko mu Rwanda ibyo bijyanye n'irondamoko mu buryo bw'ofisiyeri ntabwo tubibona mutari ofisiyeri birahari birahari ngo birahari biracyari aho umuntu atanga igitekerezo kuri Twitter ngo naba jenosideri kandi yaranavutse nyuma 98 yego 98 96 97 ngo wamubonye ngo ni umwana w'umujenosideri tuzi ko cyangwa no muri jenoside wari ufite nk'imyaka 4 cyangwa 3 cyangwa 2 niyo wari mukuru yego tuzi neza ko umujenosideri ari muri gereza kuko n'uwakoze oya hari n'abarekuwe nicyo giye kukubwira niho giye kuvuga n'uwakoze abantu barekuwe bakoze jenoside nta kibazo gihari cyabo kubera ko ni abireze bakanemera ibyaha bakagabanyirizwa ibihano kuko umuntu utareze ngo yemere icyaha agabanyirizwa ibihano
bakatiye imyaka myinshi abenshi ntago bari hanze sibyo abenshi bakatiye Burundi w'imihariko abandi Burundi so rero icyo nshaka kukubwira ni kimwe abantu bemeye cyaha bakanagisabira imbabazi yari inzira y'umwe n'ubwiyunge bafite n'uburyo bahindutsemo twagiye tuba dukora ibiganiro nabo mu buryo butandukanye so rero abo ubwabonaga icyo kibazo nta nubwo mu ngabo usanga rero bita abajenosideri se ni umwana cyangwa se n'umuntu kubera ibitekerezo agaragaje ariko nanone hakaba n'abandi bakivuga FPR imaze imyaka 27 ku butegetsi bw'igitugu n'ibiki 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 uko kuntu kutareba kutabanza ngo urebe umuntu kuko ntekereza ko umujenosideri niyo yaba isara umujenosideri amategeko mu Rwanda rugenderaho niyo isara umujenosideri amategeko mu Rwanda rugenderaho avuga ko icyaha ari gatozi ndetse baranahari tubuyobozi hari umuyobozi wigeze gutanga ubuhamya bwakoze abantu ku mutima yakoraga icyo gihe mu biro bya perezidansi no bugira ngo umuntu se wagikora ntabwo ari hagikora hari ikindi kigasiga yayobora yego so abantu baramuzi yatanze ubuhamya bw'uburyo nyina yakoze jenoside afungiwe jenoside ariko akaba arakoraga mu biro bya perezida ya so ni ikintu kitigeze kiba ahantu henshi mu bindi bihugu byabayemo jenoside ariko noneho bakoste nawe yitangabonye agaragaza yuko icyaha cyabaye gatozi kuri nyina ariko we atigeze abirenganira kuko ibyo tubirengaho nkongo se nk'umwana wese mu jenosideri uzi ubwo buhamya bwe ntiwamuhohoteye mvuze umwana kuko ari umwana w'uwo mubyeyi ariko n'umuntu mukuru teo sinzi hano turimo turaganisha ariko ubundi ibintu by'umwe n'ubwiyunge mu Rwanda biracyari pirema politique ntabwo umwe n'ubwiyunge mu Rwanda buraba bw'abaturage ahantu habaye ibintu bya jenoside ni iki ubumwe n'ubwiyunge bujyamo abaturage ntabwo bujyamo inzego za leta kuko sinzi niba abantu wenda badukurikiye bazanyomoza ariko njyewe ngiye kureba amateka y'u Rwanda nta mateka u Rwanda rugira nk'abaturage no tugira amateka ya politiki y'ubutegetsi uko bwagiye busimbura n'iyo uzumva abantu bose iyo bari kuvuga ngo kuva ngo ku ngoma y'abakoloni ngo kugera ku ngoma ya cyami ngo kaza ngo muri 79 94 ibyo se bihuriye n'umuturage utaruna bizi urimo uravuga amateka ya politiki ntabwo uri kuvuga amateka y'uburyo imibanire y'abanyarwanda banashaka kuzana amateka y'imibanire y'abanyarwanda bakavuga ngo murabona ngo abantu ngo bahanaga inka ngo abahutu bahaga inka uri kuvuga abahutu n'abatutsi kudahere ku banyarwanda tugira amateka ya politiki ntabwo tugira amateka y'abanyarwanda mu gihe icyo rero kigihari bizakomeza kudukurikirana tanga igitekerezo na Kalinijabo byakorwa gute kugira ngo kuko urabizi duherutse no kubona minisiteri nshyashya y'ubumwe bw'abanyarwanda yitwa Minubumwe yego nabonye ariko abantu bayandika kuri Twitter minisiteri ngira ngo ni Osakia yaranditse ngo murabyakira mute kuba bayise mu Kinyarwanda Minubumwe ntabwo mbizi niba ariko ariyo mvugo iri ofisiyeri wenda tuzagenda tubimenya n'andi baraza kuduha ibitekerezo ariko ndi kwibaza iriya minisiteri iyo yirebye ngira ngo wenda no kuba ije iki gihe ushaka kuba hari igisubizo kuri bwa buhezanguni twavugaga simbitekereza oya iriya minisiteri yari ikwiye kujyaho nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri 94 nibwo yari ikwiriye cyane yihutirwa kandi ikaba yaragiyeho inafite biriya bigo ko tuzi ibigo nka mije prof yari ifite inama y'igihugu y'abagore ifite inama kwanza ibigo byose dufite bigiye bishamikiye kwa minisiteri uzasanga nka RBC ishamikiye kuri minisante usanga RGB ngira ngo yari ishamikiye kuri minara ko sinzi ubu ngubu yigenga ibintu nk'ibi ariko iriya minisiteri yari ikenewe cyane kiriya gihe kuko iyo urebye bino bigo bindi byagiye bijyaho usanga inshingano zari zitandukanye kandi buri kigo cyari gifite polisi zacyo ariko mu gihe minisiteri iri hejuru niigena polisi zikagenda zishamikira muri ibyo bigo nakita nka specification yego buri kigo kikagira inshingano minisiteri kabireberera bo ni ibitekerezo byanjye nibwira ko kiragiye ari bwira minisiteri yari ikeneye cyane kurenza ubu ariko sinenga n'abayishyizeho niba ariko babibonaga ndo muri liberal nemera ibitekerezo by'abantu ntacyo bintu nkawe kuba barashyizeho bura babonaga aribwo yari ikenewe sawa noneho ikizaba gisigaye kizaba ari ukureba ngo ese ubwo bumwe bw'abanyarwanda
buzagerwaho bute warumbwiye ngo ntanga igitekerezo kuri njyewe numva igitekerezo cyanjye ari uko abanyarwanda bakwiye kwicara aba bahezanguni extreme gauche na extreme droite n'abandi bo hagati bose bakicara hamwe bagasasa inzobe batangiye umbaza ibintu byo kuri Tivani ngikora kuri Tivani nubwo nageraga ikiganiro kitwa dusasa inzobe twicare nyine tuvuge ibikwiye kuvugwa n'ibidakwiye kuvugwa hanyuma warengereye amategeko akurikizwe utarengereye amategeko ibitekerezo bye nabyo byakirwe tout simplement nicyo ngiye mbona gikwiriye gukuraho ibyo bintu by'abahezanguni bibumoso nabiburyo n'abari hagati na hagati ntabwo mvuze ngo igihugu cyose cyagira ibitekerezo bimwe ariko ku ngingo y'amateka biba bikwiye ko igihugu abantu bamenya ngo baravaha barajyaha hakwiriye iki gusa uri umunyamakuru hari umunyamakuru mugenzi wawe wigeze kumbwira mu kiganiro twakoranye ati umunyarwanda yimubajije ikibazo numubaza nimubaza muri abanyamakuru 10 azaba ibisubizo 10 bitandukanye bitewe n'uburi we n'igitangazamakuru ukora n'umurongo gifite ubu ntabwo ari nge ntabwo ari wowe ariko nshaka kumbwira kuko nawe uba mwitangazamakuru n'icyo kintu gishobora gutuma igisubizo wa RBA utagiha ikindi kinyamakuru nta na kimwe nge ndavuga ku munyarwanda ni iki utekereza gishobora gutuma abanyarwanda bashobora kugira iyo attitude yo kumva ko igitangazamakuru kuko gikora gutya nzagisubiza ibi ariko iki kuko ndabikubwira nange harabantu n'umuco mubi banzu binenge kuko ntabwo ari byo ni nacyo kibazo kinaremereye abanyarwanda dufite kuvuga ngo ni RBA ndayihe igisubizo kiniki kuvuga ngo ni televiziyo ni ndayihe igisubizo kiniki ntabwo bidukuye nk'abanyarwanda ikidukuye nk'abanyarwanda nuko watanga igisubizo kijyanye nuko wumva urwanda rukwiye kujya mbere ibyo uvuze nibyo abanyarwanda barabizi ko ni hazara biye bari wibwira ibyo bashaka abanyarwanda bizi ko ni haza TV1 bari wibwira ibyo ijyanye n'umurongo wa TV1 ariko none bigatandukanira wa mugani no muri editorial lines z'ibitangaza cyangwa umurongo ngenderwaho w'igitangazamakuru donc ntabwo uzabuzi ko Theo akunda amagi ngo nazi wawe umuhe amafi ndabikubwiza kuri hari n'abantu bamwe dukorana ikiganiro akambwira ngo ibiri bivuga ngo urabitambutsa ngo ariko nakaba yabitambutsa ngo ibiri bivuga ngo urabitambutsa hari n'abigeze abimbwira ariko kandi ngewe ndagira ngo nemite nsubiza n'abantu kigeho kuri kwanjye nkuvuga habona hari ibintu ntashobora gutambutsa ntabwo rwose ari ukubeshya kubera ko nanjye ni umugabo w'itangazamakuru ntabwo nuzi ukavuga ibintu by'urukoza soni ukaza ugatukana ugashinja abantu ibintu mbona bishobora guteza ikibazo kandi nta bimenyetso banyeretse ndeba impact bishobora kugira kuvuga ngo nka judging tereka nkorohereze mu minsi ishize abanyamakuru bo ku Ijwi rya Amerika bampaye interview barimo bambaza ubwisanzure bw'itangazamakuru mu Rwanda ngira ngo ni Geoffrey Mutagoma arimo ambaza ubwisanzure bw'itangazamakuru mu Rwanda bumeze bute ko hari ingingo zimwe na zimwe mugiraho kwibuza gutangaza ndamubwira nti buri gihugu n'itangazamakuru ryacyo abantu badukurikira ntibakajye batekereza ko tutazi neza ko muri Korea ya Ruguru itangazamakuru rinizwe ku buryo abaturage dushobora no kwaccessinga televiziyo zimwe na zimwe n'amaradiyo handi turabizi so no muri mu Rwanda rero biroroshye ko ushobora kwibuza gutangaza ikintu runaka ibyo ndabyemera ndo umunyamakuru ndo mu liberal ibyo ndabyemera ko ushobora kwibuza gutangaza ikintu runaka bitewe wan n'amateka y'igihugu kubera ko hari ibintu byo nkunda kuvuga nabwo genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ifite abo yakorewe barahari bakubwira bati ngiye muri genocide nabuze abana hari abayikoze babyemera bakavuga ati ngiye muri genocide nisha abana dore bari nahariya mwajya no kubashaka imibiri yabo mukayihasanga hari n'abayihagaritse ntibahari ni abantu batatu uri kwirirwa ujya gusesengura genocide ngo nabashakashatsi kuri genocide ngo abo bantu batatu ntibahagije kugira ngo ikintu cyose ukeneye kuri genocide ukimenye yego none se uri umunyamakuru cyangwa se uri umusesenguzi mu bya politike cyangwa se urasesengura iki
ikintu gifite ibimenyetso ni ikintu cyo kwirwana basisengura Iyo bikubayeho wenda nk'uko umuntu akaza agakora iryo sesengura nyine nongenda ntabwo mbitambutsa kuko ndabizi neza ko ibyo ntabwo ari ibintu bikwiriye isesengura urasesengura iki urashakashaka iki ni bya bintu byo kongeramo iki nicyo ngenjya ba wenda bankurikiye muraza kumfata mu ruhande mushaka ariko iyo ni ingingo ikigibwaho impaka sibyo ariko impamvu ikigibwaho impaka ni uko abantu bataramenya ko ntabwo abanyarwanda iyo tugira amateka y'u Rwanda ntitugira amateka y'abanyapolitiki ntabwo ibituba tukibirimo ibi ngibi turacyari kubisesengura turacyari kuvuga ngo genocide yakorewe abatutsi hani ngo double genocide kubera ko nta mateka y'abanyarwanda dufite amateka ya politiki mu gihe cyo kitaravaho cy'amateka ya politiki tuzahora muri uyu mukino rwo kugira ngo amateka y'abanyarwanda aboneke cyangwa se twe kugira ya politiki gusa n'urwo abaturage cyangwa n'urwinzira cyangwa biragoye tose mubeshye biragoye pepe kandi abantu benshi tuganira ngende ibuka bwa mbere mbona ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali bwa mbere nakibonye cyanditseho Kayibanda Gregoire International Airport ariko n'undi muri system nyinshi cyanditseho Kigali International Airport hari ahantu hamwe ndibuka numva byarambayeho kandi nivuga 2018 hari ahantu hamwe n'undi nabonye ndaje muri system nkabona barakwereka ko ugiye yego ibyo ngibyo ubibona hanze ubibona mu Rwanda oya none se kubera icyo utabibona mu Rwanda amateka se y'abanyarwanda ujya kwishakira amateka y'u Rwanda hanze none se ni gute reka ngwe nk'urugero tunabireye muri bwa buryo bw'uko ibintu byacu mu Rwanda ndetse kuko ndeka mbihuze n'ikintu cy'uko ni ibintu bivugwa ku Rwanda ibyinshi usanga iby'u Rwanda ruvuga n'ibyo ruvuga batabyemera ngo ndaguha urugero igiye kureba iyo nyamakuru nka BBC na VOA cyandika jenoside yahitanye abarenga 1,800 ibe nta ndayibona mu Rwanda yego imibare tuzi ko imibare yemerwa n'inzego za FPR mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi yahitanye abarenga miliyoni yego ahandi bavuga 1,800 indi nyito nko mu cyongereza ibyo binyamakuru byinshi ngira ngo n'ingingo yakuriye impaka cyane ku bihugu nka Amerika n'ubwongereza bavuga Rwanda ni genocide genocide yo mu Rwanda kandi UN yaremeje ko ari genocide yakorewe abatutsi yego ariko ntiwibagirwe ko ibyo bihugu ari veto ari ibihugu bifite ijambo rihoraho mu kanama gashinzwe umutekano umuryango w'abibumbye yego hari impamvu aho ngaho rero niho abanyarwanda bakwiye gukangukira niba ibihugu ari bitanu bifite ijambo rihoraho mu kanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye tuzi ubwongereza tuzi ubufaransa tuzi leta zunze ubumwe za amerika tuzi uburusiya n'ubushinwa batatu bakabyemera babiri ntibabyemere ibyo birakwereka ko jenoside atari iyacu hari abandi bantu bafite inyungu muri jenoside bashobora kwanga kubona bitirirwa none se abo bizagutangaza ejo bundi nibemera double genocide kugira ngo abanyarwanda twongere dusubiranemo hari ibintu nyine tubamo ariko tutazi tu ibyo bizagutangaza ejo bundi abo banze kwemera ko ari genocide yakorewe abatutsi nibemera double genocide ubusa abanyarwanda bamwe ntibarimo nyine barashaka double genocide ntibarimo barayivuga cyane cyane wenda nk'abari hanze y'u Rwanda hari nabonye hari ntibarimo bajyana petition ngo Johnston Businge ngo ntiyemerwe ngo ambasaderi na High Commissioner w'u Rwanda muri mu Bwongereza mese byagutangaza bamwanze erega abanyarwanda ikintu gisubizo kimwe bafite Dr. Rusa mujya muganira ni ukwishyira hamwe ibindi byose bizarinda birangira tukimeze gutyo niba tutemeye kwishyira hamwe ari abari mu Rwanda ari abarukunda ari abo twita ko barwanga ari abari hanze ari abarukunda nabo twita ko barwanga njyamana no kuri twita bamwe bavuga ngo inyangarwanda ngo ibyo byose nibitajya hasi perezida wa repubulika akunda kuvuga ngo isenene ngo kuzishyira hamwe ngo zikatange nibyo tuzahoramo zikaryana nibyo tuzahora zikaba ziri muri danje ubwazo yego kumbwira ngo nguru umunyarwanda kazi ngo bahanze ngo ntiwagaruka mu Rwanda bitagenze gutya ngo umunyarwanda never ntuzigera urugarukamo kumbwira ngo uri umunyarwanda uri mu Rwanda ngo bitagenze gutya never
igisubizo kimwe sibyo Dr. Rusa akunda kuvuga ni ukwishyira nicyo cyonyine gishoboka kitabaye tuzahora muri iyo kurusi kuko Amerika n'Ubwongereza bazadushyiraho bashaka ko tujya kandi ni veto muri UN Ubushinwa n'Uburusiya n'Ubufaransa badushyiraho bashaka ko tujya hanyuma subwo tuzaba turiye ko tuzi ko oni ari ibihugu bitanu wa mugani Dr. Rusa uruvuzaga tubwira ati mwibeshya ko oni muyibamo kandi nta jambo muyifitemo ko ibihugu bifite ijambo ntimurimo so reka tusoze ikiganiro Kalinijabo reka tusoze ikiganiro kuvuga ngo ku bwawe ni ibiki ubona abanyarwanda bibeshya ku itangazamakuru bikurikije nuko ubona bakwiye kurifata ariko reka tugende no ku bategetsi ntabwo abanyarwanda abaturage mu bonyine kuko n'abategetsi ni abanyarwanda n'abanyarwanda ariko mu buryo bw'umwihariko hari abavuga yuko abategetsi bafata umunyamakuru wakoze inkuru igaragaza ibitagenda nk'urwanya ubwo butegetsi ni bamwe mu bategetsi bafata kuba Theo yatangaje wenda inkuru yo kwa mirimo bo ku muryango wa mirimo mumbabarire nuko ariyo ntuzi heroka bakamva ko kuba wayitangaje bibangamiye ubutegetsi utari n'umunyamakuru umunyamwuga abamwe mu baturage nabo cyangwa mu bategetsi bakumva ko ari byo bya kinyamwuga ariko twese turijijisha turaziranye abanyarwanda tuzi neza ku kibazo cya Kangondo cyasakura tuzi neza ikitegeko ritegamo tuzi neza ko ritakurikijwe nkuko byari bikwiye tuzi neza ko hari abashinga amategeko tuzi neza ko hari abashinzwe kurengera iyo arenganyijwe na executive ujya muri judiciaire ubwo ni ubutegetsi bw'ubucamanza warenganyijwe nda n'ubutegetsi nyubahiriza tegeko yego so abanyarwanda twese turijijisha intu ifishusho yose waba ufite ku itangazamakuru mu mutima wawe urabizi neza ko nubwo wabonye Kalinijabo kuri Primo TV yakoze inkuru iyo kunenga ko Baninyahe cyangwa Kangondo na Kibiraro bimwe mu buryo budakurikije amategeko ugatangira unyataka ungira ute twese turabizi neza ko mu mutima wawe ububizi ahubwo ku ruhande rumwe hari abigira abakatolike kurenza papa babyita ngo niba ari intore ngo zibyina n'iki simbizi ukuntu bamwe bakunda kubyita kujya imbere n'imishanana turaziranye uzanenga kubera ko wenda ari wo mujyo ushaka kundeberamo ariko nawe uzi neza ukuri waba uri umutegetsi waba uri umuturage usanzwe cyakora ku muturage usanzwe wo natorera kubera ko ubumenyi afite ku itangazamakuru ugereranyije n'umuyobozi akenshi buba ari bukeye ku muturage usanzwe nashyiramo inyoroshyo kubera ko umuyobozi one kamera niko muri iki gihugu nta muntu umujya mu nzego z'ubuyobozi atarize nta muntu dushaka kugera ministre hari atarize wenda kugera muri secondaire kaminuza ubivuga hari niko bimeze simbizi nkizema ako kanda ariko urumva umuturage biroroshye ko yaba yibereye mu murimo wari guhinga akabona notification cyangwa imenyekanisha kuri telefone agafungura akareba akavuga Theo Kalinijabo abona umunyamakuru nenga leta ubone nta kiza namubonaho agahita akomeza kihingira ariko namwumva kubera iki nta capacity d'analyse cyangwa ubushobozi afite bwo gusesengura ngo Kalinijabo iyo atangaje ibi biba bigamije iki muri societe byungura iki societe cyangwa bishobora kuzamara iki mu gihe kizaza ku rwego rw'igihugu ariko ku muyobozi we ntabwo natorera kuko ndabizi neza nawe simbizi ariko reka niko kuvugira ndabizi neza ko hari umuyobozi ushobora gutumira mu kiganiro ukamubwira uti ndashaka ko dukora ikiganiro kivuga wenda kuri Kangondo mwenyine kushinga amategeko mwabikoze wiki cyangwa mwebwe nka executive w'umurenge wa Remera uruhare rwanyu rwo kuvuganira bari abaturage cyangwa yewe nka pidanse rubingi suyobora umujyi wa Kigali niki mwakoze kugira ngo bari abaturage akakubwira ati umbaze ibindi ariko ibya Kangondo urumva ni bya bindi nakubwiye ngo twese turaziranye twese turaziranye uzankwepa ariko nzabambire impamvu nkwepye nkiteranya batabona ko ari njye uri muri radosiye ntagira nte
ni nacyo kibazo ubona gisa nkaho kiremereye dufite cyangwa iteranya batabona ko batumva ko ibyo rero iby'umunyamakuru akwiye kurenga. Ndabizi ko hari abanyamakuru benshi bagera amajanja, reka mbyite gutyo kugera amajanja, bakavuga bati he igitangazamakuru cyawe gitangiye bla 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 gitangiye. Njye hari n'umurongo rero ndashatse gufata wo kujya mbaza na bariya umuntu ariterura akavuga nk'ikinyoma ku Rwanda, ugasanga abaturage bamwe batangiye kwibaza batari ko se buriya biriya runaka avuga nibyaba ari byo. Urakibuka igihuha cyakwirakwiye mu nzira yashize, ntabwo ndi bushake kugisubiramo, ariko ukajya kumva umuntu nyine ni strategy yo kubeshya. Iyo ushaka kubeshya ubundi kugira ngo ikintu gifatike, ikinyomura kibyibushya, wamara kukibyibushya ukagisubiramo kenshi. Bigeraho ubona ko ikinyoma gisubiramo kenshi kisanisha n'ukuri, byageraho abaturage bamwe bagatangira kuvuga batari ko se bamugane. Ubundi wamugane kuki bihora bivugwa? Noneho byaba ku ruhande rwa leta nta muntu ushobora guhaguruka ngo uvuge ati biriya bintu ntabwo ari ukuri, dore nta nubwo mvuze ngo leta ijye guhangana na wiri watangaje igihuha, sibyo. Ariko nashatse gufata n'uwo murongo ndavuga ariko se abanyarwanda ko tuziranye, kuko nashaka kubaza nka wenda nka Kalinijabo nkamubaze ko watangaje ibi n'ibi, fakti zabyo ziri yazibura bikitwa ko ari umunyagihuha. Ariko ndavuga ntaba abanyarwanda tubamo kumbazi ko nanjye ndiwe kwihereye ibumoso bavuga ngo uri umunyemoso, wakwandikisha indyo bakavuga ngo wandikisha indyo, kandi hano ushobora gukoresha amaboko yombi nk'uko tujya tubona muri football umuntu ashobora gukinisha ibumoso. Nayo ndavuga nti iyi ni ushobora kuba bitabasaba, ndabihorera gutyo. Kalinijabo katsoza ikiganiro, ndagushimiye ku mwanya waduhaye ku bisobanuro ndetse n'amakuru amwe n'amwe wagiye uduha. Mbibutsa ko ibingibi ni ibitekerezo bya Kalinijabo, reka nanjye nikiremo kuko hari abanagiye nkunganira no kwitandukanya nawe mu bitekerezo twagiye dutanga, ariko ibi bitekerezo ntibize gutuma utajya muri comment ngo ntawe utubwire uko ubyumva, unatunenge, unaduha inyunganizi aho wumva yuko biri ngombwa. N'uyu muco wo kumva ko kutumva ibintu kimwe bidakwiye kutugira abanzi, ahubwo bikwiye gutuma turushaho. Buriya niba ari ikintu cyiza kibaho ni uko abantu tutumva ibintu kimwe, twumvise ibintu kimwe ntago ntaho twaba tujya, ntahise yajya. Njye mfite n'icyizere ko ibyo bintu bizagerwaho vuba mu Banyarwanda, kuko byari bigoye mu myaka yashize kuba umuntu yakicara hano akavuga ibintu nk'ibi. Yego byari bigoye, urabizi teo ugitangira itangazamakuru. Hari teo rimwe nkunda ivuga ko buriya ngo n'ubwisanzure no ku bintu bitagenda, ikintu cyaba kikubwira ko bitangiye kugenda nuko abantu bavuga ko hari bitagenda. So ni ukuvuga ngo hari ibihugu nk'ugize utanga urugero nkantuze nka Koreya Ruguru, ntabwo wabona n'umwanya wo uvugira ko hari bitagenda. Ibintu ni iniforume, utangiye kubona yuko hari bitagenda ukabona naho bivugira, iba ari intambwe nziza. So reka rero ngushimire, nshimire buri wese wafashe umwanya kugurikira ikiganiro twagiranye, waba ukurikiye kuri Steve cyangwa se Primo TV, ngo usabe kugira ibitekerezo duha kutubwira uko ubyumva, kutubwira uko ubona ibintu, kuduha inyunganizi ndetse no kudukosora no kutunenga aho wumvise tutabivuze ko wowe ubyumva, kandi byose tubikore mu bwubahane ndetse no mu bworoherane. Reka mbashimire mwese mwakurikiye ikiganiro, mbabwire ibiganiro byacu byo n'uyu mwuga dukora buri munsi, uko akazi kose ukora, wowe udukurikiye aho uri hose, uko utekereza icyo uzakoresha, natwe dutekereza inkuru n'ikiganiro tuzakora, turanagutekereza kugira ngo ubone icyo uzareba. Muri ibi biganiro twebwe tubikora kugira ngo tubirebe, wowe uri kureba iki kiganiro tubikora kugira ngo mubirebe, muduheho ibitekerezo, tubereke uko dutekereza ibintu ndetse n'uko abantu abanyarwanda batandukanye batekereza. Rero muraba agaciro kubera ko tubikora dutekereza audience, dutekereza abadukurikira. Ibihe byiza, muhirwe mu byo mukora byose, naho ubutaha.